icyo kubona citizenship y'u Rwanda birashoboka. Tu pourrais avoir la nationalité rwandaise, c'est possible. No kubona umugabo w'umunyarwanda niba atarashaka. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, mbaje kubasuhuza. Nge nitwa Mukandori Marie Claire, nkaba ndi mu diaspora wa hano mu Bubiligi. Ndabizi neza ko ngewe ibintu byanjye ni ikibazo, si igisubizo, ariko mu makanya nkivuge kuko maze imyaka 14 icyo kibazo ngifite, cyarabuze umuntu n'umwe wagikemura. Ndiho ndubaka mu Kagarama Kicukiro, nkaba mfite umuturanyi wanjye witwa Gatete Policarpe wambujije amahoro, ndubaka agasenya, imyobo y'imisarane akayizana iwanjye, nkariha amatike, nkagaruka nta n'umwe ugikemuye. Nagerageje gusaba meya. Ikibazo ubwo nacyumvise, ariko reka mbaze kugira ngo twihute. Hari uwo waba warakigejejeho? Abameya bo Meya William yarakizi, ntacyo yakemuye. Nande wundi? Jire Ndamage ntacyo yakemuye. Nageze ku bavunyi, warabibabwiye bose dosiye yanjye barayifite. Nageze ku muvunyi witwa Clement, ntacyo barakemura. Ejo bundi yambujije gushinga amaborune, yurirwa yubaka imisarani mu isambu ryanjye. Reka umwereke uko twagikemura. Ujya uza mu Rwanda uzagaruka ryari? Mu kw'icyenda. Ndashaka kugishinga abantu bari hano. Hari abantu bashinzwe. Nugaruka twumva umukuru w'igihugu, twumva. Narebaga na Minisitiri w'Ubutabera hano, ariko ntabwo biragera mu butabera. Reka tubanze Minisitiri ushinzwe ibikorwa remezo nuza uzamubone aguhe umwanya, hanyuma tuzabikurikiranira ku buryo bwari bwose. murakoze kugira ngo gahunda ikomeze neza. Hari umubyeyi hano, nyakubahwa Perezida wa Repubulika yari yavuze, nawe mumuhe mikoro abashe kutugezaho igitekerezo cyangwa ikibazo ari imbere hano. Mureke tumwumve. Ndabasabye tumwubahe, tumwumve, muvuge izina ryanyu kugira ngo dushobore gufata abantu benshi nk'uko ababwiye, hino amagambo bajye ku ngingo. Donc vous allez être bref, comme j'ai pu vous dire, de manière structurelle. Muraho. My name is Hawadem. I'm 33. I'm from Mali, and I'm definitely a friend of Rwanda. His Excellency, I have two simple questions, but before I'd like to give a testimony about what I call my Rwandan adventure, and I will express myself in French, and it will be very brief. J'ai voulu m'exprimer ici aujourd'hui parce que ma première rencontre avec le Rwanda, ça a été à Londres en 2013, lors du Rwanda Day. Donc je voulais vous dire que le Rwanda Day, indépendamment d'un espace de rencontre entre les Rwandais et leurs dirigeants, est aussi un espace d'inspiration pour nous en tant que jeunes Africains. Depuis 2013, j'ai rencontré beaucoup de jeunes Rwandais. Je suis allée 2 fois au Rwanda. La première fois, c'est après avoir entendu le président Kagame parler de son pays avec autant d'engagement, d'amour et d'envie. Et en sortant de la salle, j'avais pris ma décision. C'était en mai et en octobre, j'étais à Kigali.
Après ça, je me suis dit, non, ça ne pouvait pas s'arrêter à moi. Il fallait que d'autres jeunes Africains sentent ce que j'ai ressenti, entendent ce que j'ai entendu, voient ce que j'ai vécu. Alors j'aurais du mal à traduire parce que c'est long. Juste, je vais synthétiser déjà ce que vous êtes du Mali, c'est ce que j'ai bien compris. D'accord. Nyakubahwa Perezida aratubwira ko ari uwo muri Mali, akavuga ko yagiye mu Rwanda kabiri niba nanumvise neza. Ubwa mbere yaje muri Rwanda Day muri 2013, yumva abona ukuntu abanyarwanda bakunze u Rwanda rwabo, bimutera ishema, yumva n'amagambo yanyu ku buryo byamuhaye icyifuzo cyo kujya mu Rwanda ajyayo kabiri. Maintenant, je vais vous demander de pouvoir synthétiser si vous avez une question. Je vais juste terminer en disant que justement, après octobre, en décembre, on était 400 jeunes africains de 40 pays différents à Kigali. Ngo bagiye ari abanyafrika, abana b'abanyafrika 400 mu Rwanda. Uvuze muri octobre, novembre, mu kwezi kwa 10 n'ukwezi kwa 11 ku mwaka ushize, l'année passée, je suppose. C'était en 2013. En 2013. Voilà. Ta question maintenant. Donc oui, c'était juste pour dire effectivement que suite à cela, nous avons pris des modèles et des exemples au Rwanda. Nous avons initié au Umuganda Africa, dans 4 pays africains. Alors, tu vas m'aider pour que je... Nyuma yaho bafashe igitekerezo cy'umuganda bakijyana iwabo, niyo mpamvu bamushe 4 pays. Bakise Umuganda Africa. So in 4 countries, in Senegal, Guinea, Mali, and Côte d'Ivoire. Rwanda Day is not only a space for a meeting between Rwanda and entrepreneurs, it's also a space of inspiration for us as African youth. We are working in your path. It's a very good place for us to take in your leadership. So this is what I wanted to say here today. Je vais te remercier. J'ai juste une question. Alors, tu poses la question. Je suis vraiment désolée. Il fallait que j'exprime cela. On va écouter ta question et merci pour l'introduction et cette chaleur que tu nous accordes. Maintenant, la question. So I have just one question. How can I do as a non-Rwandan, not married to a Rwandan, no parents Rwandan, no Rwandan children? How can I do to have a Rwandan passport? And why not? Thank you, and maybe a diplomatic passport. And Dagushimira, je te remercie. Just to finish, I'm sorry, just 2 words. We are fighting today for a visa-free Africa, and in the African Union, you are, I think, today a great leader. So, what are you doing today to inspire other African head of states to take the example of Rwanda in a first step to give access only to all Africans to their country by taking the visa at the borders, and to, at a second level, to have a country free of visa for us Africans. Thank you very much. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Do I take this? I go with this? Yeah, okay, reka wenda ibingibi ikibazo cya Marie Claire cyo twakirangije. Then ku bya Marie nagira ngo amenye ko mu by'ukuri u Rwanda nicyo gihugu cya mbere kuvaniraho requirement ya visa ku banyafurika bose. Donc le Rwanda est le premier pays qui a enlevé qui a donné les facilités de visa pour tous les Africains. Voilà.
Comment tu es venu? Est-ce que tu as dû demander le visa? Tu peux répondre en anglais comme ça. Quand vous êtes venu à 400. Yes, I took a visa at the Rwanda embassy in Paris. Thank you, Mr. Kabale. Yeah, but you didn't have to. I know I didn't have to. Yes, yeah. because, but I take a long period visa. Sure. So, yafashe visa anyuze mu embassy y'u Rwanda mu Bufaransa, ariko ntibyari ngombwa. Ubundi cyajya gukora, ariko hari ubwo indege airlines ziruhanya babona udafite visa bakibwira ko batari bukwemerera aho ujya. Yes. Ariko ubundi bo bamaze kubimenya bose ko iyo uza mu Rwanda uri umunyafurika visa uyibonera ku kibuga mu Rwanda iyo hageze ntabwo. This is what we did for the youth, the young people who came in Rwanda in December. They came at the frontier and at the airport and they took the visa. Very good. So, gukora ibyo rero nuko byari ngombwa twe twumvaga ariko bikwiriye kumera. Icya kabiri byari no gutinyura wenda n'abandi banyafurika bibwira ko uhaye abanyafurika bandi visa harimo ibibazo, twagira ngo tunerekane ko nta bibazo birimo. Urugero twatangaga rero byari kugira ngo n'abandi banyafurika kandi harimo benshi bamaze kubikora ubu ngubu. C'était nécessaire et surtout c'était pour donner l'exemple aux autres Africains, pour ouvrir les portes, et beaucoup d'Africains maintenant se sont inspirés de cela. D'accord? Icyo kubona citizenship y'u Rwanda birashoboka. Tu pourrais avoir la nationalité rwandaise, c'est possible. No kubona umugabo w'umunyarwanda niba atarashaka. Murabimvugiye nyakubahwa Président, vous pouvez même trouver un mari rwandais. Niba atarashaka nabyo birashoboka. Niba atarashaka birashoboka nabyo. Si tu n'as pas encore d'époux, c'est too late. Ariko niba twumvikane. Hari uburyo bundi bwinshi bishobokamo, ntabwo ugomba kuba warashakanye n'umunyarwanda iteka. Hari izindi mpamvu, ibyo ngira ngo niyegera abashinzwe ubwo buryo mu gihugu cyacu bashobora kumubwira inzira anyuramo. Birashoboka, hari abanyamahanga benshi bamaze kubona citizenship. Donc il y a beaucoup d'étrangers maintenant qui ont obtenu la nationalité rwandaise. Il existe des possibilités. Il faudrait s'approcher auprès des personnes qui s'occupent. Et concrètement, on peut vous donner l'information par après, comme ça. Murakoze, nyakubahwa Président. On va... twari twavuze hari inyuma nta ikibazo twakuyeyo. Hari inyuma. Yego, ndabona hari umuntu uhaye undi mikoro hari inyuma. Oya, bayitanze. Okay, hari umuntu ufite mikoro wambaye ikote ry'umweru hariya. Murakoze, mureke tumwumve mu cyubahiro. Nous allons l'écouter. Hanyuma uze kureba abantu babiri. Murakoze. Murakoze cyane. Nitwa Mupenzi Basinyize Veniste, i Buruseli mu Bubiligi. Ndashimira nkanatanga ubutumwa. Uriya mudamu n'uyu nguyu. Okay. Hari umuntu uriho ubaza hariya inyuma. Ntabwo tukubona neza, wambaye. Jya mu murongo hagati bakubone neza. Nyakubahwa Perezida akubone neza n'abandi bakubone. Ubundi bakwiye kumushyiraho hano.
ninjye babona navugaga ko navuze amazina yanjye Mupenzi Basinyize Veniste i Buruseli mu Bubiligi. Navuze ko nshimira nkanatanga ubutumwa. Mufite byinshi nyakubahwa Perezida wa Repubulika byo gushimirwa ntarondora, ariko nkanjye by'umwihariko kuba ndi muri iki cyumba nk'umunyarwanda mu bandi kuri njyewe n'ikuzo, kubera ko urukundo n'urugwiro banyeretse bituruka ku rugero rwiza mubaha, kubera yuko njyewe ndi ntama yari yarazimiye. Mbivugira ko kuva muri 1991 kugeza ndetse muri 2015 ni narakurikiye umuntu muri politiki, ariko ngeze aho ngaho nsanga nari naribeshye. Ngaba mbwira izindi ntama nazo zazimiye nkanje ko zaza mu kiraro kuko hashyushye. Maze gusobanukirwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika nk'umuntu wabaye umunyamakuru kuri Radio Rwanda, nk'umuntu uzi agaciro cy'itangazamakuru, maze kubona kandi ko ibinyamakuru byinshi biri hano hanze akazi bikora ari ako gusebya u Rwanda n'abayobozi, nisunze bamwe tubyumva kimwe bari hano, dushyiraho radiyo yitwa Radio Umubano itanga ibiganiro kuri interineti, ibiganiro bikwiriye u Rwanda n'abanyarwanda. Ngaba ntanga ubutumwa bwo gukangurira abanyarwanda bose bari hano ndetse na diaspora nyarwanda ya hano mu Bubiligi kugana no kumenyekanisha Radio Umubano, kuyitabira mu biganiro byubaka igihugu, tukaba ndetse tuzanakorana n'andi maradiyo yo mu gihugu dusangiye uwo murongo wo gukunda igihugu. Murakoze, murakarama.